Loti afatwa mpiri, Aburamu aramurengera. Ibyo twabisanga mu isezerano rya kera mu gitabo cya mbere cyanditswe na Mose cyiswe itangiriro. Igice cyaho ni icya 14. Ku ngoma za Amuraferi umwami w'Ishinari na Ariyoki umwami wa Erisari na Kederura Omeri umwami wa Eramu na Tidari umwami Goyimu, abo bami barwanije Bera umwami w'Isodomu na Birusha umwami w'Igomora na Shinabu umwami wa Adima na Shemaberi umwami w'Isebayimu n'umwami w'Ibera niho Sowari. Abo bose bateranira mu gikombe cya Sidimu, aho niho nyanja y'umunyu. Bamaze imyaka 12 bakorera Kederura Omeri. Mu mwaka wa 13 baragoma. Mu mwaka wa 14 Kederura Omeri n'abami bari kumwe nawe baraza baneshereza barafa muri Ashitoroti Karanayimu, baneshereza n'abasuzi Ihamu, baneshereza na Bemi Ishavakira ya Tiyamu, baneshereza n'abahori ku musozi wabo Seyiri. Barabirukana babageza muri Eliparani iri hafi y'ubutayu, basubirayo bagera muri Animishipati niho Kadesh. Banesha Abamareki mu gihugu cyabo cyose n'Abamori batuye Asosani Tamari, maze hatabara umwami w'Isodomu n'umwami w'Igomora n'umwami wa Adima n'umwami w'Isebayimu n'umwami w'Ibera niho Sowari. Bashingira urugamba mu gikombe cya Sidimu, barwanya Kederura Omeri umwami wa Eramu na Tidari umwami w'Igoyimu na Aramaferi umwami w'Ishinari na Ariyoki umwami wa Erisari. Abane barwanya batanu, kandi icyo gikombe cya Sidimu cyari cyuzuyemo imyobo irimo ibumba. Abami b'i Sodomu ni Gomora barahunga bagwamo, abacitse ku icumu bahungira ku musozi. Banyaga ibintu by'i Sodomu ni Gomora n'ibyo kurya byabo byose baragenda. Na Loti bamufatirayo mpiri, umuhungu wa Aburamu wari utuye i Sodomu. Banyaga ibintu bye barigendera. Haza umuntu umwe wacitse ku icumu abwira Aburamu umuheburayo yari atuye ku biti byitwa imyeroni bya Mamure umwamori, mwene se wa Ashikori na Eneri bari basezeranye na Aburamu. Aburamu yumvishe yuko mwene wabo yafashwe mpiri, atabarana n'umutwe we wigishijwe kurwana. Bavukiye mu rugo rwe 318 barabakurikira bagera i Dani. Aburamu n'abagaragu be bigabanyamo imitwe nijoro, barabatera barabanesha, barabirukana babageza i Hoba iri ibumoso bw'i Damasiko. Agarura imiryango yose na Loti mwene wabo nibye n'abagore nabo n'abandi bantu. Atabarutse avuye gutsinda Kederura Omeri n'abandi bami bari kumwe nawe, umwami w'i Sodomu amusanganira mu gikombe Shave, nicyo gikombe cy'umwami. Kandi Melikisedeki umwami w'i Salemu azana imitsima na vino, yari umutambyi w'Imana isumba byose. Amuhesha umugisha ati, Aburamu uhabwa umugisha n'Imana isumba byose nyirijuru n'isi, kandi Imana isumba byose ihimbazwe yakugabije ababisha bawe. Nuko Aburamu amuha kimwe mu icumi cya byose. Umwami w'i Sodomu abwira Aburamu ati, mpa abantu ibintu ubyijyanire. Aburamu asubiza umwami w'i Sodomu ati, ndahirishije Uwiteka kumanika ukuboko kwanjye, ni Imana isumba byose nyirijuru n'isi.
yuko nazatwara akadodo cyangwa agashumi k'inkweto ko mu byawe, kugira ngo utibwire uti ni njyewe utungishije Aburamu, keretse gusa wishyuye impamba nahaye abagaragu banjye, kandi uhe abo twatabaranye umugabane, Aneri na Ashkori na Mamure, bo bajyana umugabane wabo.